Yesu ashimwe cyane abana, ndabashuje mu izina rya Yesu. Mumeze neza, nizere ko mwese mumeze neza. Turashima Imana ko yabanye natwe ikaturinda icyumweru cyose gitambutse. Ndizera ko mwese mumerewe neza. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi rero tugiye gukora amateraniro yacu. Tugiye guhimbaza Imana, tugiye kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kunezerwa kuri uyu munsi wa none Imana yaduhaye ngo tuwishimiremo. Nizere ko mwese ahantu muri mumeze neza kandi mwishimye. Hari utishimye? Ubwo n'utishimye nubwo ntari kumwe namwe ngo mubone, ariko Imana imugirire neza nawe muhereze kwishima. Tugiye gusenga rero dutangira amateraniro yacu. Ndabasaba mwese kugira ngo mwubahe Imana dusenge. Uwiteka Mana nziza, Mana ikiranuka, Imana ikomeye cyane, tuje imbere yawe umunsi wa none. Tugushimiye kuri Imana yacu, tugushimiye ko wabanye natwe ukaturinda, tugushimiye Mwami Imana uyu munsi wongeye kuduhereza. Mwami, kuba turiho ni wowe, ni ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, uhabwe icyubahiro Yesu Kristo. Data mwiza rero turaje, turakwinginze kugira ngo uzubane natwe mu ijambo tugiye kumva, mu ndirimbo turi bwumve. Turakwinginze Mwuka Wera kugira ngo umanukire kutuyobora, umanukire kubana natwe. Ibyo ushaka byose bibe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Reka rero dufatanye guhimbaza Imana muri iyi ndirimbo. Ndabinyiga kugira ngo mwese aho muri muhaguruke, tunezerwe, turirimbire Imana yishime kandi natwe twishime. Imana ibahe umugisha. Shine from the inside out, that the world will see you live in me. Shine from the inside out, that the world will see you live in me. You know me and you love me, you fill me, so send me to shine from the inside out, that the world will see you live in me. Shine from the inside out, that the world will see you live in me. Shine from the inside out, that the world will see you live in me. Shine from the inside out, that the world will see you live in me. Know me, love me, fill me, send me. Know me, love me, fill me, send me. Oh, know me, love me, fill me, send me. To shine from the inside out, that the world will see you live in me. Shine from the inside out, that the world will see you live in me. You know me and you love me, you fill me, so send me. Know me, love me, fill me, send me. Know me, love me, fill me, send me. Know me, love me, fill me, send me. To shine. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nizere ko mwanezerewe kubw'indirimbo, nanjye nanezerewe. Yesu ahabwe icyubahiro. Uyu ni umwanya mwiza rero w'ijambo ry'Imana. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana, tugiye kumva icyo Imana idushakaho, tugiye kumva icyo Imana itubwira. Yesu ashimwe. Ninde wanyibutsa ubushize Titya Petrini yatwigishije kuki? Hari uwanyibutsa? Yego, Titya Petrini ubushize twize ukuntu Paul yahuye na Yesu Kristo, Yesu Kristo akamuhindurira ubuzima, akamukiza ibyaha. Paulo akongera akaba umuntu muzima, akongera akagira ubuzima bushya bufite Yesu Kristo. Uyu munsi rero tugiye kwiga ku ijambo rivuga kurinda ukuri. Tugiye kwiga ku ijambo rivuga gute? Kurinda ukuri. Ese ni gute turinda ukuri?
ese tugira ukuri se, tuvuga ukuri, dukora iby'ukuri se? Tugiye kureba noneho twifashishije urugero rwa Pawulo, nanone tureba uburyo Pawulo yagiye abwira abantu kugira ukuri, ababwira ku bya Yesu Kristo. Pawulo yandikiye abantu b'i Korinto, abitorero ry'i Korinto, ababwira uburyo bakwiriye gukomeza kwibuka ibyo Yesu Kristo yasize ababwiye, ndetse kandi no gukora ibyo Yesu Kristo yasize ababwiye. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana rero mu Bakorinto ba kabiri igice cya 11. Abakorinto ba kabiri igice cya kangahe? Cya 11. Reka dusome ijambo ry'Imana. Umuntu ufite Bibiliya ayifate, sibyo wasanga ubwo hariho abazisize mu byumba baje kumva gusa. Oya, niba ufite Bibiliya ujye uyizana usome. Tugiye gusoma Abakorinto ba kabiri igice cya 11 duhereye ku murongo wa mbere. Haravuga ngo, icyama mukanyihanganiraho hato ku bupfu bwanjye, nyamuneka munyihanganire, kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana, kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo, ngo mubashyigikire mumeze nk'umwari utunganye. Ariko ndatinya yuko nk'uko ya nzoka yoheje Eva uburyarya bwayo, ko ari nako intekerezo zanyu zayobwa mukareka gutungana no kubonera bya Kristo. Kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu wundi tutababwiye, mukakira undi mwuka mutakiriye mbere, cyangwa ubundi butumwa mutemeye, mumwihanganira mubikunze. Ariko nge ko mutanyihanganira. Yesu ashimwe cyane. Pawulo yandikiye abantu b'itorero ry'i Korinto arimo kubibutsa uburyo bakwiriye gukurikira Yesu Kristo, ndetse kandi abibutsa ko bakwiriye kuguma bibuka ibyo Yesu Kristo yasize avuze. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Mwibuke ko turimo kwiga ku ijambo rivuga ngo kurinda ukuri. Ese hari itorero ry'i Korinto, Pawulo yabwirije abantu b'i Korinto, bamwe barizera bemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, baramwizera. Hanyuma Pawulo amaze kuva i Korinto agiye, arangije yumva ngo ba bantu b'i Korinto batangiye, haje abigishwa b'ibinyoma, haje abigisha b'ibinyoma bashyashya, batangira kubabwira ibitari byo, batangira kuba discouraginga, batangira kubabwira ibitajyanye n'ibyo Pawulo yari yasize ababwiye. Mbese batangira kubabwira ubutumwa buhabanye n'ibwa Yesu Kristo. Ariko Pawulo abyumvise, arangije ngo abandikira urwandiko, arababwira ngo, yemwe bantu b'i Korinto mwe, mukomeze kwibuka ibyo Yesu Kristo yasize avuze, mukomeze gukurikira umwami Yesu, mukomeze kandi no kumwizera mutitaye ku kintu icyo ari cyo cyose. Haleluya. Arababwira ngo ntimukomeze kwita ku bahanuzi, ntimukomeze kwita ku bavuga ibinyoma cyangwa se bababwira ibindi bitandukanye n'ibyo twababwiye, ahubwo mukomeze kwemera Yesu Kristo, mukomeze kwibuka amagambo nasize mbabwiye. Yesu ashimwe. Hanyuma aho ngaho turebye twafata urugero rwa Eva, Imana mbere yari yamubwiye ngo, Eva uramenye ntuzarye kuri iki giti cy'ubugingo. Eva arabyumva, koko arabyumva. Ariko haje kuza inzoka, ariyo Satani. Inzoka iraza iramushuka, iramubwira iti, rero Eva rwose urareba kino giti cy'ubugingo ni cyiza cyane, urabona ukuntu kimeze, ni cyiza pe, izino mbuto ni nziza cyane. Arabwira ati, burya impamvu Imana yakubuje kurya kuri iki giti cy'ubugingo ni ukugira ngo utazamenya ubwenge. Eva nawe arabyumva, aravuga ngo ariko uzi ko ari byo koko. Eva atangira kwibagirwa iby'Imana yamubwiye. Arangije yumva ibyo Satani yamubwiye cyangwa se ibyo yanzoka yamubwiye. Hanyuma Eva arya kuri cya giti cy'ubugingo. Abo bantu nabo b'i Korinto niko bari bameze, baretse kumva ibyo Pawulo yasize ababwiye, hanyuma batangira kumva nanone ibyo abigisha b'ibinyoma bari baje kubabwira. Yesu ashimwe cyane.
Pawulo arababwira ngo yemwe bantu mureke mukomeze kumva ibyo nasize mbabwiye, mureke kumva ibyabariye abantu. Arababwira ngo ese mutekereza yuko bariya abantu baje kubabwira biriya bintu ari uko babakunze? Ese bakunda Imana? Mu by'ukuri abo bigisha abandi baje ntabwo bakundaga Imana, bari bagamije kubayobya, bagamije kubabwira ibihabanye n'ibyo Pawulo yasize babwiye kuri Yesu Kristo. Mbese ntabwo bakundaga Imana, nabo rero bari bagamije kubayobya. Pawulo arababwira ngo yemwe mukomeze kumva ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kandi Pawulo we abigisha ntago yabigishaga kubera yuko yumvaga ashaka hari ikindi kintu yashakaga, cyangwa se yumvaga ashaka kugira ngo bamuhereze amafaranga, cyangwa se bamwubahe cyane, cyangwa se ngo bamuhereze gifts zitandukanye kubera yuko ngo yagiye kubigisha. Oya, yabikoreye iki? Ni ukubera iki Pawulo yagiye kubigisha? Impamvu nta yindi ni ukubera yuko yarabafitiye urukundo, yumva bakunze, yumva yuko bagomba gukurikira Yesu Kristo. Kandi Pawulo yarababwiye ngo munyumve nubwo wenda ntazi kuvuga cyane, ngo ariko ibyo mvuga ndabizi. Ese Pawulo yarabizi koko? Yarabizi. Kubera iki? Kubera yuko yarahuye na Yesu Kristo. Yesu Kristo yaramuhinduriye ubuzima, yari yarabonye Yesu Kristo uwo nguwo avuga. Ni nayo mpamvu byamuteye kumva yuko agomba kutabiceceka, akajya kubibwira abandi nabo kugira ngo bizere Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Muri kino gihe cya none akenshi usanga abantu twebwe kuvugisha ukuri cyangwa se kuvuga ibya Yesu Kristo byaratunaniye. Ariko n'ikimana dushakaho kugira ngo tuvuge ukuri kandi tuyizere kandi twubahe Yesu Kristo, kamene niyo byaba bigoye, mu gihe cyose kigoye, mu gihe cyose twumva mbese bikomeye cyane. Muri kino gihe cyane ntabwo byoroshye kubwiza abantu ukuri, ngo ugende ubwire mugenzi wawe rero abizi umubwire ukuri kose. Ntabwo byoroshye pe, abantu ntabwo bumva ukuri, abantu ntabwo bashaka ukuri. Ariko twebwe ikintu Imana dushakaho ni iki? Ni ukuyubaha, ni ukuyumvira, tukavuga ukuri, kubera yuko kuvuga ukuri nibyo bihesha izina ry'Imana icyubahiro. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Dukwiriye kuvuga ukuri. Ese tuzajya tuvuga ukuri? Yesu ashimwe abana, tuzajya tuvuga ukuri aho bikomeye naho byoroshye. Dukwiriye kuvuga ukuri. Tuzajya tubikora ibyo ngibyo, reka twiyemeze tuzajya tuvuga ukuri mu gihe icyo ari cyo cyose, cyaba igihe gikomeye, cyaba igihe cyoroshye. Tuvuge ukuri mu bo tungana, ndetse n'abo tubona tutangana nabo ariko bari mu buyobe, batarimo gukora ibiri byiza. Dukwiriye kubabwira ukuri kw'ijambo rya Yesu Kristo. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Muranezerewe? Yesu ashimwe. Ntago ndi bujye kure cyane. Ijambo ry'Imana twari dufite uyu munsi nahangaha rigarukiye, ariko dukomeze kugira ukuri. Ese big picture question yacu iravuga gute? Itorero ni iki? Kubera iki itorero ririho? Kubera iki itorero ririho? Kugira ngo riheshe izina ry'Imana icyubahiro. Haleluya, natwe dukwiye guhesha izina ry'Imana icyubahiro. Kandi umukuru w'iryo torero ninde? Ni Yesu Kristo. Haleluya, Yesu ashimwe. Imana ibahereze umugisha. Do you tell lies? I hope not. Sing and see what Tommy did. Tommy broke the cookie jar. Tommy broke the cookie jar, then blamed his brother. I didn't break the cookie jar. I didn't break the cookie jar. You're telling lies. You're telling lies. It's not nice to tell lies. It's not nice to tell lies. You'll be called a liar. You'll be called a liar. Don't make it a habit. Don't make it a habit. Or you will repent. Or you will repent. Always tell the truth. Always tell the truth. And say you're sorry. And say you're sorry. You'll be happy you said so. You'll be happy you said so. And make many friends. And make many friends.
Mommy did? Isn't he naughty? Always tell the truth and say you're sorry rather than be called a liar. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nanone tugarutse rero mu kandi kanya keza k'ibibazo. Tugiye gusubiza ibibazo. Ndababaza munsubize. Aho muri nubwo tutari kumwe ariko mujye munsubiza. Sibyo? Yego. Yesu ashimwe cyane. None se twize kwijambo rivuga gute? Ninde wambwira? Kukurinda ukuri. Yesu ashimwe. Hanyuma se ikindi kibazo ndakibaza nde? Ndakibaza mwese. Ikindi kibazo mbaza, Paulo ajya kuva i Korinto avayo agenda, haje abantu baje bari bameze gute? Haje abaki muri iryo torero? Paulo amaze kugenda haje bandi. Haje abigisha b'ibinyoma. Haje abigisha b'ibinyoma. None se Paulo yandikiye nuruhe rwandiko Paulo yandikiye abantu b'i Korinto ababwira ko bakwiye kubikurikiza? Yabandikiye ababwira gute? Yabandikiye ababwira ngo iki? Yabandikiye ababwira yuko bakwiriye gukurikira Yesu, bakamwubaha kandi bagakomeza gukora ibyo Yesu Kristo yasize avuze. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ikindi kibazo se, big picture question yacu iravuga gute? Iravuga gute? Kuki itorero ribayeho? Ribayeho kubera iki? Kugira ngo riheshe izina ry'Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Murakoze cyane rero abana, murakoze kunsubiza kandi murakoze no kuba mu materaniro. Tugiye rero kuvuga, ninde wanyibutsa memory verse iri he? Ubushize tike Petrine yitubwiyeho. Turayisanga hehe? Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 18. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 18. Haravuga gute? Haravuga gute? Reka tuwasome. Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero kandi niwe tangiriro. Ni imfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. Dusubiremo. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 18 haravuga ngo iki? Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero kandi niwe tangiriro. Niwe mfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. Abe uhebuje byose. Yesu abahereze umugisha. Murakoze cyane. Murakoze kumva ijambo ry'Imana kandi Imana ikomeze kutugira neza. Tugiye gusenga rero dusoza amateraniro yacu kandi dusaba n'Imana kugira ngo idufashe tube abantu bavuga ukuri mu gihe gikomeye n'icyoroheje. Sibyo? Reka mbasabe rero mwifate neza dusenge. Mwami Imana yacu turagushimiye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe ryiza wongeye kutubwira uyu munsi ryo kuvuga ukuri. Mwami turakwinginze kugira ngo dushoboze kuvuga ukuri ahantu hariho hose. Mwami Imana nubwo bigoranye ariko Mwami Yesu udushoboze kuvuga ukuri kandi udushoboze kuguma tugukurikira tukubaha. Mwami Imana ikomeye mu bihe ibyo ari byo byose. Mwami turakwinginze kugira ngo bane natwe kandi uduhereze icyumweru cyiza, uduhereze ibihe byiza. Mwami Imana ugire neza buri muntu wese ahari hose ubwo izina ryawe rikomeye. Ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye kandi twiringiye. Amen. Haleluya. Yesu abahereze umugisha. Murakoze cyane. Ndabakunda kandi ndabakumbuye. Bye.